Igitondo cyiza kuri mwese abadukurikiye mu kiganiro cyacu Roma Matin, tubahaye ikaze cyane kandi twishimiye kuba namwe muri iki gitondo. Mwami wacu Yesu Kristo abahe umugisha mwese amuherereye, kandi ikime cy'imigisha gikomeze kuba kuri mwebwe mwese abakunda ijambo ry'Imana. Ikiganiro Roma Matin nko bisanzwe yewe ni Theogene Kayiranga, mbahaye ikaze mu kiganiro Roma Matin kandi mbashikariza no gukomeza gukurikira ikiganiro sawa mugezweho na Bizimana Adrian. Icyubahiro kibe ik'Imana iteka ryose. Reka dufatanize hamwe gushima Imana mu isengesho, tuyishimira ko turamutse amahoro, ko turi bazima, kandi tuyishimira ubuntu bwayo bwinshi idahwema kutugaragariza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka dushime. Mwami Yesu, turagushima cyane, turaguhimbaje muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye kugira ngo twongere gusoma ijambo ryawe no kuryumva. Turakwinze kugira ngo ube mu ruhande rwacu, utwigishe, dukomeze tubone imbaraga zituruka mu buntu no mu rukundo rwawe, tubone ibyishimo bituruka mu kukumenya, tubone kunyurwa guturuka mu kukumenya, tumenye ko ari wowe soko y'ibyiza byose, ari wowe soko y'amahoro, ari wowe soko y'ubuntu bwose. Icyubahiro kibe icyawe. Kandi Data w'umugisha, abantu bose bakunda gusoma ijambo ryawe, bakunda gukurikira ijambo ryawe muri Romatin na Rosoir, babone ikime cy'imigisha yawe umunsi ku wundi, uko bwije n'uko bukeye, bakubonera umugisha kandi bakagira icyo bakena. Urubyaro rwabo ruba amahoro, kandi imiryango yawe ikomeze kuba imiryango ikwishimira kandi gukunda. Urubana natwe muri ijambo tujye gusoma, tubone ubusobanuro bwiza buturutse kuri wowe, ku bw'izina ryawe Yesu. Amen, amen. Un bon matin à tout le monde, nous vous saluons là où vous êtes. Aho muri hose, nous vous saluons beaucoup au nom de Jésus-Christ. Turabashimira Imana kandi turabasuhuza mu izina rya Mwami Yesu Kristo. Mwami wacu Yesu Kristo abahe umugisha kandi abahe ibyiza byose bimuturutseho. Izina ry'Imana ihabwe icyubahiro. Umunsi turasoma mu gitabo cya Yakobo, rwandiko rwa Yakobo, rwanditswe na Yakobo, bice byo bitanu, umurongo waho wa munani. Reka mbere ku murongo wa karindwi kugira ngo tubone context yungweho gatoya. Nuko bene data, mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'iyitumba. Mube ariko namwe mwihangana, mwikomeze imitima, kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuko bene data, mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabona imvura y'umuhindo n'iyitumba. Mube ariko namwe mwihangana, mwikomeze imitima, kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye. Amen, amen, amen. N'amagambo meza akomeye, n'amagambo arimo affirmisoma, aravuga ngo affirmisez-vous vous qui attendez le retour du Seigneur. Mwebwe mutegereje kugaruka k'umwami Yesu, ngo mutegereze mwihanganye, mutegereze mwihanganye kugeza ubwo umwami Yesu azaza. Nk'uko umuhinzi ategereza imyaka iri mu butaka, imbuto yahize mu butaka, agategereza imvura y'umuhindo n'iyitumba, ngo namwe mube ariko mutegereza, kuko ngo ayirindira yihanganye, kandi iyo myaka ibifite igiciro cyinshi cyane, ariko arayirindira kugira ngo mu gihe gikwiriye azabashe gusarura. Izina ry'umwami wacu rihabwe icyubahiro. Nuko rero ngo namwe mube ariko mwihangana, mwikomeze imitima, kuko kuza k'umwami wacu kubegereye. Amen. Ni ibintu byiza kubona aya magambo natwe tuyasoma nyuma y'imyaka 2000 irenga Kristo asubiye mu ijuru. Tukaba turi gusoma aya magambo avuga ngo nuko mwikomeze, kuko ngo nk'uko umuhinzi atera imbuto mu butaka akayitegereza yihanganye, kandi ari imbuto, mu cyaro turavuga ngo ni imbuto nyine uba wabitse kugira ngo izakuhena izindi mbuto nyinshi, ukuro n'ibyo urya ubike n'indi mbuto ku ruhande uzatera mu kindi gihe cy'ihinga. Uko rero umuhinzi avana imbuto ye mu kigega akajya kuyitera adafite n'ibyo asigaranye ashobora kuza gufungura, ariko akigomwa kugira ngo atere azasarure. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwira natwe muri iki gitondo ngo twigomwe, twihangane nk'uko umuhinzi ategereza iyo mbuto yateye mu butaka kugira ngo itange imbuto nyinshi
yere habonekemo amafunguro yo kurya ariko habonekaho n'indi mbuto ngo natwe tuba ariko twihangana. Umuhinzi utegereza imvura y'itumba agategereza imvura y'umuhindo kugira ngo abashe gusarura, natwe ngo niko dukwiye gutegereza kugaruka k'umwami wacu Yesu. Nyuma y'imyaka 2000 turacyavuga kugaruka k'umwami Yesu, haleluya, kuko bisa nkaho iyo turi muri Kristo tuba dutegereje amatsiko kugaruka kwe. Tuvuga ngo uyu munsi cyangwa ejo uwo mwami wacu Yesu Kristo yagaruka, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Harimo utegereza, harimo kwihangana. Mwene data wowe nkurikiye ufite gutegereza, ndagira ngo mubwire ngo utegereze nk'uko umuhinzi ategereza imvura y'umuhindo, nk'uko umuhinzi ategereza imvura y'itumba, kandi agategereza imbuto yabibye agaciro. Haleluya. Ntabwo tuba dutegereje tumeze nk'abandi bicaye ku mutogoto w'inkono gusa ariko badafite ibyiringiro by'uko baza kurya, ahubwo tuba twicaye dutegerezanyije amatsiko ibyiringiro bidakoze isoni, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. N'ibyiringiro bidakoze isoni, n'ibyiringiro bizana amahoro, n'ibyiringiro bizana isumbwe cyane handi watakarijwe icyizere ugatakaza agaciro kawe. Ibyo byiringiro birongera bikaza bigaplenisa umutima wari ushobewe, wari ufite impungenge, wari ufite ubwoba. Ibyo byiringiro bikaza bikongera bikuzuzamo amahoro n'ibyishimo, izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rihabwe icyubahiro. Njya mubwire ngo muri iki gitondo cy'umugisha, njya mubwire ngo gutegereza kwawe ntabwo ari ukubusa. Ni ugutegereza, yego urategereza imvura y'itumba, utegereza imvura y'umuhindo, ariko imbuto iri mu butaka ni igiciro, kandi mu gihe gikwiriye iyo mbuto izabyara nyinshi cyane, izava mu butaka, izamera, nyir'umurima azayuhira, kandi namara kuyuhira izabyara imbuto nyinshi cyane. Ubone ibyo kurya wowe ubwawe n'umuryango wawe, ndetse usagure n'abandi, ndetse mu izina rya Yesu Kristo ubone n'indi mbuto ugomba gusubiza mu butaka. Njya mubwire rero ngo utegereza kwawe ntabwo utegereje umeze nk'umuntu utegereje isezerano ry'igicupuri. Oya, ndabwira wowe utegereje igihe kirekire, ndabwira wowe utegereje iminsi myinshi, ndabwira wowe utegereje amezi menshi, ndabwira wowe utegereje imyaka myinshi, ndabwira wowe utegereje imyaka n'imyandiko, nkubwira ngo ntabwo utegererezanyije ubusa. Ntabwo ibyo utegereje ari ibintu by'ibicupuri, ntabwo ari imbuto navuga zidafite ireme. Sinzi ijambo ry'ikinyarwanda bakoresha ibihwahwari, ntabwo ari ibihwahwari. Oya, ntabwo ari ibihuhwe. Oya, ijambo nashaka ni ibihuhwe. Yes, ntabwo ari ibihuhwe, ntabwo ari isezerano ry'igihuhwe, ahubwo ni isezerano rifite agaciro, rifite imbaraga, kandi nirisohoka abantu bari hafi yawe bazatangara. Haleluya. Abantu bari hafi yawe bazatangara. Umunsi muri gitondo nifuza gusenga nawe, namaze igihe bategereje cyane, amaze igihe bari mu bihe bibagoye byo gutegereza, kuko ibyo byo gutegereza ntabwo ari ibihe biri sweet, ntabwo biba biryoshye. Ni ibihe biba bisa nkaho binamura. Excuse me. Ni ibihe bisa nkaho binamura, ni ibihe bisa nkaho bikamura umuntu agasigara nawe yenda kumera nk'agiye kuba igihuhwe. Ariko ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka ko mu isezerano ry'Imana twaba igihuhwe, ntabwo bishoboka ko mu isezerano ry'Imana twamera nk'abadafite ibyiringiro, ahubwo turushaho guhiza imbaraga no kuvuga ngo Kristo uri kumwe natwe, kandi Kristo uri umurengezi wacu, uri ibyishimo byacu, uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu. Ntabwo dufite gusubira inyuma kuko uri kumwe natwe, kugira ngo urusheho kutugwizamo imbaraga, kugira ngo urusheho kutugwizamo ibyiringiro, kugira ngo urusheho kwerekana gukomera kwawe hagati muri twebwe. Ndasabira abakurikigana mwese Romante, kugira ngo Imana ibuze imbaraga rwose, ibuze ibyiringiro rwose, ibuze amahoro rwose, maze mubone gukomera kwayo, maze murusheho guhimbaza izina ryayo, maze imitima yanyu yuzure umunezero udasanzwe. Nuko rero Benedata, mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'iyitumba. Mwikomeze imitima kuko kuza k'umwami wacu kubegereye. Kristo araza vuba. Haleluya. Ntabwo mvuze ngo Kristo araza gutwara itorero tuzamuke mu ijuru
nubwo nabyo bishoboka ko duhora tubyiteguye anytime, ariko kugira ngo utangarize muri iki gitondo cy'umugisha ko Kristo aje mu byawe vuba. Haleluya! Igihe cyose utegereje, urindiriye, ariko aje vuba cyane. Tuvugana uyu munsi aje vuba cyane. Haleluya! Igihe umaze kirahagije utegereje, Kristo aje vuba ngo akugirire neza. Kristo aje vuba kugira ngo akwakure yongera guha ubuzima. Kristo aje vuba kugira ngo acecekeshe intambara zose wari mu rwanda zihoshe zirangire burundu mu izina rya Yesu Kristo. Ugendere mu mahoro kandi arambye. Rero twavuga ngo inzugi z'ijuru zigafunguka zikaba wazi kandi zikakomeza zifungutse umwanya munini undi ry'ijuru riza rikakumeneramo akantu, ariko inzugi zikongera zigasa nkaho zifunze ho gato, ariko hari igihe n'ijuru rifunguka, imiryango y'ijuru ikaba wazi igafunguka rwose, kandi ikamara umwanya munini ifungutse. Nawe umwanya munini ijuru gufungukire cyane, imiryango y'ijuru gufungukire, ubone imbaraga zo guhamya, ubone imbaraga z'ibyiringiro wagize mu bitandukanye, ubone imbaraga zo kurindira wihanganye, ubone imbaraga zisohorezwa mu masezerano y'ibyiza. Yesu akugire neza kandi akumanukire nonaha agukoreho, maze kurindira kwawe, gutegereza kwawe kugira agaciro imbere y'abatabonaga imbaraga ziri mu gutegerezanya amatsiko ibyiza bituruka mu ijuru urindiriye kandi ukiranuka iminsi yawe yose. Reka dushime Imana. Mwami Yesu, turagushimiye cyane muri iki gitondo cy'umugisha, turakunezerewe, tuguwe neza ko uri umwami wacu kandi duce bugufi cyane kugira ngo ushyirwe hejuru, ngwino wimane natwe kandi ngwino usohoze ibyo wavuze ku buzima bwacu. Umugisha wawe utumanukire Data, uko wawe udusezeranije mu bihe bitandukanye. Tubona ubwiza bwawe, tubona imbaraga zawe, ubwo twahisemo gutegereza no kwiringira ko utabeshya, kandi ku isezerano ryawe nubwo ryamara igihe kinini cyane uko byagenda kose urisohoza. Subiza imbaraga mu bantu bamaze igihe kinini bategereje, batangiye kugenda banamuka, basubizemo intege, babona ibyiringiro, babona imbaraga zawe, babona amahoro aturuka kuri wowe, kandi ubona amahoro utanga bikomeze gutwara mu mitima yacu. Twese bagukunda mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Gira umunsi mwiza. Yesu abarinde, abanezeze, kandi abakomereze mu buntu bwe iteka ryose. Amen.